Ngo iki? Yola yola, hasi namwe muze muri video wa mugana. Video yanyu ntabwo nayiza mu gihe ndi umusaza. Niko. Niko. Ngo bimeze bite? Hasi wowe ntabwo uba ushaka kwibona, bro. Umuntu nawe ntabwo uba ushaka kwibona, man. None se wowe dore byanahura kandi. Ngo bimeze bite se? Ni neza, ariko ni iki ngo nyine ngo tuba dukubitaniye ahantu? None se nubizi? Ni kwa kundi. Kwa kundi. Ni akazi kenshi. None se akazi kana uyu buriyo kaboye, buriya mba nawe n'abakoboyi nk'abatera pisi tugahura bigacamo neza. Birumvikana. Cyakoze broski, none isaha nayo? Aha na hano kabisa, kuko maze kuzura. Umaze kuzura? Ndi fresh. Ngo wipambye? Neza cyane ahantu hose. Uruzuye. Musaza kweli. Weekend vibe ubu ngubu ikurikiye ngo bimeze Weekend bite? Ujye nayiyemeze neza ntaribi. Nta nubwo ndayirangiza, mu kanya ngiye kwisubira. Kuri aka gasaha ka mukanya? Neza cyane, nduzuye. Ni neza. Ntaribi. Sha bro, cyakoze. Nawe wemeye se? Nanjye nemeye. Yaba yakuba. Nta bintu byinshi ariko. None se madamu se dore ni iki ngo? Madamu nawe aruzuye, ameze fresh, nawe ubu ngubu ameze neza, nta kibazo. Ameze neza. Nanjye mba nirimutse ngiye kugira ngo nanjye mfate akara. Utuje nk'abahungu. Nk'abapapa. Nk'abapapa. Ngo ikintu wese ufite abana, broski? Mfite abana batatu banga. Reka reka. Ibihungu bibiri n'igikobwa kimwe. Cyakoze wa mugani uri n'umupapa wa mugani, salute. Wabikeka se? Ntago wabikeka. Ni umusaza rero w'umusore. Ni neza. Mbese bro, yo. ni iki wabwira umuntu uri kukureba aka kanya, umunyagihugu, nk'umunyagihugu muri makeya wamubwira iki? Ikintu nabwira umuntu uri kundeba mw'aka kanya ni uko akomeza gukora akazi, akagenda neza muri rubanda nta kibazo afite kandi yihagazeho. Kandi Umuntu niwe yihagazeho. wiha agaciro. Mm. Ukayobora mu rugo rwawe bikagenda fresh, nawe ukagenda fresh, ako ushaka ukakabona. Nta kintu, umusaza yarabikoze, bro. Yarabikoze kabisa. Aragahoraho. Iteka ryose. Ku gipfunsi, umvugira uti ku Oh, gipfunsi. Ku gipfunsi. Ejo bundi kandi kabaye. Ku gipfunsi. Ku gipfunsi. Ibyo ni iryanjye, arabizi ntiyari. Kabisa.